Akwishe neza neza byari birangiye. Mara. Man. Ubugome. Umuntu mana we. None se man byakugenze gute kugira bahita bagufata koko gutya? Uzi ko shamani reba ukuntu yakugize n'ukuri kw'Imana. Ariko ikizima n'ukuri muzima. Ibi ni byose tugomba kubyitaho. Wabwiwe n'iki kandi yariye? Nashakishije ahantu hose ndakura, nagarutse nuko baba barakwishe wenda bakakujugunya nko mu mugezi ukagutwara nuko nabitekerezaga. Ariko Imana ishimwe ko nkubonye nubwo utameze neza ariko uramera neza. Shana. Wahageze ni ahangaha hari ikintu kimwe wari ukeneye kumenya utari wakamenye, ariko ubwo ugeze ahangaha ni byiza, ni amahoro, wahageze hagume tubane muri iki kiganiro, urahava umenya ukuri gatanu kuri gatanu, uko byose biri buze kuba byagenda n'ibiri buze kuba byakurikiraho bataberetse. Ngiye kubikubwira, ngiye kukwibira akabanga gato, ariko ntuze kubivuga ko naje kuba nabikubwira. Uze gusharinga na bagenzi bawe iki kiganiro kugira ngo babashe kuba bamenya ukuri. Bagenzi bawe musangiye iyi filime uze kubasharinga kugira ngo babashe kuba bashyira amatsiko, ariko nubwo utashyira amatsiko neza neza, ariko urabasha kuba washyira amatsiko mo gakeya. Ndagira ngo nkubwire rero ngo ubwo bari abashumba barimo bakuramo iriya sasu, Emile wacu yaje kuba yaka mbese yagamba cyangwa se yataka. Ku bantu mutayibonye, njye ndagira ngo mbibabwire murebe muri ako kavideo mbahaye. Yaje kuba yataka, ushaka usubiza inyuma ukarebe, yaje kuba yataka, yaje kuba mbese yataka nk'umuntu ubabaye, ariko nk'umuntu nyine ukangutse wahoze asinziriye. Niko byaje kuba byagenda, kubera ko hariya ngaho aba ameze nk'umuntu wari usinziriye, mbese akari akamera nk'ukangutse. Ntabwo we iby'ububabare yabyumvaga, kubera ko hariya yari ari muri twabyita nk'aho yari ari muri koma. Ntabwo yari ari mu bitaro ngo wenda ngo tuvuge ngo yari ari muri koma, kubera ko nta butabazi bwo kumujyana mu bitaro yaje kuba yabona, ahubwo ahantu yari ari muri koma. Ahubwo icyaje kuba cyamukura muri koma ni biriya byuma bishyushye baje kuba bamupfurika bamukura muri iriya sasu. Niyo mpamvu mubwiye ngo Emile wacu yaje kuba yakanguka, ntabwo ibyo bintu byo nabibahisha. Reka dusimbukire gatoya ahubwo kwa Anita wacu. Anita we ntabwo turi gufata amakuru ye neza y'ukuntu ubuzima bwe buhagaze, kubera ko Anita we yaje kuba yakomereka ku buryo bukomeye cyane. Ntabwo nakwizeza ngo ibintu biri buze kumera neza, ariko wenda reka mubwire ngo araza kumera neza, ariko ntabwo twamugereranya na Emile wacu, kubera ko Emile we ibintu bishoboka yuko ari buze kuba yakira, ariko Anita wacu ari buze kuba yakira, ariko nubwo ari kugenda bikurikirana, ariko nubwo ari kubikurikirana ni mu buryo butemewe n'amategeko, kubera ko ari we kuba ari guhigwa, kubera ko dore ko yamujyanye no mu bitaro, arangije ayashyiraho iterabwoba, abaganga ababwira yuko afite imbunda, hagize uvuga ibibazo bihari yaza kuba yamurasa. Biriya rero ni ibintu bitemewe, dore ko mu minsi mike yanje sinaguhisha, ngiye kubibira ibanga, ari araje atangirwa amakuru. Uriya muganga agiye kuzavuga yuko hari umuntu wazanye umurwayi, noneho akaba amurwaza afite imbunda, akaba amushyiraho iterabwoba. Ni hagati aho ngaho rero na ubwo mwabibonye, ubwo Nyiranambara yahamagaraga Fiston, yaje kuba yagira amahirwe makeya yitabwa na Cyusa. Ibintu rero byakomeje kuba urudubi, byakomeje kudubara, kubera ko noneho nimba Cyusa aje kwifatira amakuru neza yuko Fiston ajya avugana na Nyiranambara, ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bitameze neza habe na gake. Fiston araje asobanuye uburyo ki avugana na Nyiranambara gatanu kuri gatanu. Amakuru agiye kuba yajya hanze, sinatinya kubikubwira ko ibintu bigiye kujya ahagaragara, amakuru yose agiye kuba yajya hanze, dore ko noneho Nyiranambara we ubwe na mushiki we byaje kuba byakara, dore ko musaza wa Nyiranambara ndetse na Rugema ndetse na Fabiola baje kuba bagicaramo. Ndavuga ayo baneye baje kuba bayicaramo, kubera ko nimba baje kuba bahamagara Fiston nk'umuntu bagenda batuma kugirira nabi bageza bagasanga mukunzi wiwe Cyusa niwe witabye phone, ni ibintu bimeze nabi, kubera ko dore ko baragenda babyihunda babishyira kuri Fabiola, ariko Fabiola nawe ni umuntu twabonye, ni umuntu ugira ubwoba cyane. Hagize umuntu uza akabimubaza yashyira ukuri kose hanze, sinkubwire ngo yashobora guhisha ibanga, kubera ko nubwo nawe ari umugome ariko agira umutima woroshye, ndetse umutima ugira ubwoba. Ibintu kubishyira hanze ni ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu bigoye. Dore ko nanone uriya mukobwa wacu Iribagiza, dore ko hatangiye kuba yapfa ubwenge, agatangira kuba yabwira Fiston ati: "Ndashaka Fiston, noneho unjane hahandi kwa wa muganga wari unjyanye cya gihe. Ndagira ngo Cyusa ntawe uhari, unjyaneyo." Noneho ariko twongera tukarebera hamwe, kubera ko Fiston yaje kuba twamubona avuga ati: "Ibyo nakoze birahagije, sinkeneye kuzabazwa amaraso y'umuntu. Ayo nariye nayo ngayo, ntibagumane amafaranga yabo, ntabwo nshaka kuzabazwa amaraso y'umuntu." Ibi bintu byakomeje kugenda bikora kuri Fiston, mbese ubona ko yigunze. Bamuhamagaye bamubwira ngo naze. Ese ariko filime yaje kuba yarangira tutarareba nimba Fiston agiye, ariko twabonye n'uburyo Fiston yarimo kwitwara. Twaje kubona yuko Fiston, nje nakubwira yuko Fiston atari buze kuba yagenda, kubera ko yaje kuba yagira ubwoba ku buryo bukomeye cyane, avuga ati: "Nyamara ibi bintu byaza kuba byankora, usibye no kunkoraho, ibyo nakoreye uyu mukobwa ndimo ndabibona, hagize ikindi kirengaho naba nanjye ndi umugome ku buryo buhagije." Kugira ngo nkubwire rero ngo ibintu ntabwo byoroshye habe na gake, kubera ko niba Fiston agiye kuba yafatwa, ibintu bigiye kurangirira rimwe. By the way, reka nkubwire ngo ibintu bigiye kuja mu mucyo. Niba Fiston agiye kuba yafatwa, sinatinya kukubwira ko agiye kuba yafatwa, ndetse n'uriya musore wacu ari ntabwo biri buze gutinda ko atari buze kuba yafatwa hariya nimba, kubera ko mu bitaro aba ari leta. Ntabwo leta rero wayibamo uri umwicanyi ngo bireke kumenyekana. Nawe araba yafatwa, ndetse na Fabiola nawe araza kuba yafatwa. Nta umwe bose mwagiye mubona ko ibimenyetso byagiye bitambuka, sinatinya kubikubwira. Rero inshuti yanjye, icyo usabwa nimba wakunze ibintu nk'ibi ngibi, ugiye kugenda muri comment wandikemo amena, kubera ko iyo amena iraba isobanutse. Iyo amena niyo kubw'uko wenda byaje kurangira Emile wacu aje kuba yakanguka, nubwo bose batabibonye neza, ariko bikaba icyizere yuko yakangutse. Ugiye kujya muri comment wandikemo amena. Ku bantu batazi kwandika, batashoboye cyangwa se babona bibagoye, barashyira mu dutima, ariko mwibuka no gukanda ku buto ya subscribe, kubera ko uyu ni umuyoboro wanyu ucaho ibiganiro nk'ibi ngibi. Reka nkomeze mbifuriza kugubwa neza, ariko nako mbaha ikaze mu biganiro nk'ibi ngibi, ikaze ku muyoboro mugari wa Wikipedia Rwanda. Ndetse ngiye kubikubwira, ngiye kukwibira akabanga gato, ariko ntuze kubivuga ko naje kuba nabikubwira. Uze gusharinga na bagenzi bawe iki kiganiro kugira ngo babashe kuba bamenya ukuri. Bagenzi bawe musangiye iyi filime, uze kubasharinga kugira ngo babashe kuba bashyira amatsiko, ariko nubwo utashyira amatsiko neza neza, ariko urabasha kuba washyira amatsiko mo gakeya. Ndagira ngo nkubwire rero ngo ubwo bari abashumba barimo bakuramo iriya sasu, Emile wacu yaje kuba mbese yagamba cyangwa se yataka. Ku bantu mutabibonye, njye ndagira ngo mbibabwire, murebe muri ako kavideo mbahaye, yaje kuba yataka. Ushaka usubize inyuma ukarebe, yaje kuba yataka, yaje kuba mbese yataka nk'umuntu ubabaye, ariko nk'umuntu nyine ukangutse wahoze asinziriye. Niko byaje kuba byagenda, kubera ko hariya ngaho aba ameze nk'umuntu wari usinziriye, mbese akari akamera nk'ukangutse. Ntabwo we iby'ububabare yabyumvaga, kubera ko hariya yari ari muri twabyita nk'aho yari ari muri koma. Ntabwo yari ari mu bitaro ngo wenda ngo tuvuge ngo yari ari muri koma, kubera ko nta butabazi bwo kumujyana mu bitaro yaje kuba yabona, ahubwo ahantu yari ari muri koma. Ahubwo icyaje kuba cyamukura muri koma ni biriya byuma bishushe baje kuba bamupfurika bamukura muri ririya sasu. Niyo mpamvu mubwiye ngo Emile wacu yaje kuba yakanguka, ntabwo ibyo bintu byo nabibahisha. Reka dusimbukire gatoya ahubwo kwa Anita wacu. Anita we ntabwo turi gufata amakuru ye neza y'ukuntu ubuzima bwe buhagaze, kubera ko Anita we yaje kuba yakomereka ku buryo bukomeye cyane. Ntabwo nakwizeza ngo ibintu biri buze kumera neza, ariko wenda reka mubwire ngo araza kumera neza, ariko ntabwo twamugereranya na Emile wacu, kubera ko Emile we ibintu bishoboka yuko ari buze kuba yakira, ariko Anita wacu ari buze kuba yakira, ariko nubwo ari kugenda bikurikirana, ariko nubwo ari kubikurikirana ni mu buryo butemewe n'amategeko, kubera ko ari we kuba ari guhigwa, kubera ko dore ko yamujyanye no mu bitaro, arangije arayashyiraho iterabwoba, abaganga ababwira yuko afite imbunda, hagize uvuga ibibazo bihari yaza kuba yamurasa. Biriya rero ni ibintu bitemewe, dore ko mu minsi mike yanje, sinaguhisha, ngiye kubibira ibanga, ari araje atangirwa amakuru. Uriya muganga agiye kuzavuga yuko hari umuntu wazanye umurwayi, noneho akaba amurwaza afite imbunda, akaba amushyiraho iterabwoba. Ni hagati aho ngaho rero na ubwo mwabibonye, ubwo Nyiranambara yahamagaraga Fiston, yaje kuba yagira amahirwe makeya yitabwa na Cyusa. Ibintu rero byakomeje kuba urudubi, byakomeje kudubara, kubera ko noneho nimba Cyusa aje kwifatira amakuru neza yuko. Fiston ajya avugana na Nyirantambara. Ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bitameze neza habe na gake. Fiston araje asobanuye uburyo ki avugana na Nyirantambara 5 kuri 5. Amakuru agiye kuba yajya hanze, sinatinya kubikubwira ko ibintu bigiye kujya ahagaragara, amakuru yose agiye kuba yajya hanze, dore ko noneho Nyirantambara we ubwe na mushiki we byaje kuba byakara, dore ko musaza wa Nyirantambara ndetse na Rugema ndetse na Fabiola baje kuba bayicaramo. Ndavuga ayo baneye baje kuba bayicaramo, kubera ko nimba baje kuba bahamagara Fiston nk'umuntu bagenda batuma kugirira nabi Iribagiza, bagasanga mukunzi wiwe Cyusa niwe witabye phone, ni ibintu bimeze nabi, kubera ko dore ko baragenda babyihunda babishyira kuri Fabiola. Ariko Fabiola nawe ni umuntu twabonye, ni umuntu ugira ubwoba cyane. Hagize umuntu uza akabimubaza, yashyira ukuri kose hanze. Sinkubwire ngo yashobora guhisha ibanga, kubera ko nubwo nawe ari umugome, ariko agira umutima woroshye ndetse umutima ugira ubwoba. Ibintu kubishyira hanze ni ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu bigoye, dore ko nanone uriya mukobwa wacu Iribagiza, dore ko atangiye kuba yapfa ubwenge, agatangira kuba yabwira Fiston ati: "Ndashaka, Fiston, noneho unjane hahandi kwa wa muganga wari unjyanye cya gihe, ndagira ngo Cyusa nawe uhari unjyaneyo." Noneho ariko twongera tukarebera hamwe, kubera ko Fiston yaje kuba twamubona avuga ati: "Ibyo nakoze birahagije, sinkeneye kuzabazwa amaraso y'umuntu. Ayo nariye nayo ngayo, ntibagumane amafaranga yabo, ntabwo nshaka kuzabazwa amaraso y'umuntu." Ibi bintu byakomeje kugenda bikora kuri Fiston, mbese kubona ko yigunze. Bamuhamagaye bamubwira ngo naze. Ese ariko filime yaje kuba yarangira, tutarareba nimba Fiston agiye, ariko twabonye n'uburyo Fiston yarimo kwitwara. Twaje kubona yuko Fiston, nje nakubwira yuko Fiston atari buze kuba yagenda, kubera ko yaje kuba yagira ubwoba ku buryo bukomeye cyane, avuga ati: "Nyamara ibi bintu byaza kuba byankora, usibye no kunkoraho, ibyo nakoreye uyu mukobwa ndimo ndabibona, hagize ikindi kirengaho naba nanjye ndi umugome ku buryo buhagije." Ndagira ngo nkubwire rero ngo ibintu ntabwo byoroshye habe na gake, kubera ko niba Fiston agiye kuba yafatwa, ibintu bigiye kurangirira rimwe. By the way, reka nkubwire ngo ibintu bigiye kuja mu mucyo. Niba Fiston agiye kuba yafatwa, sinatinya kukubwira ko agiye kuba yafatwa, ndetse n'uriya musore wacu ari ntabwo biri buze gutinda ko atari buze kuba yafatwa hariya nimba, kubera ko mu bitaro aba ari leta. Ntabwo leta rero wayibamo uri umwicanyi ngo bireke kumenyekana. Nawe araba yafatwa, ndetse na Fabiola nawe araza kuba yafatwa. Ntabwo bose mwagiye mubona ko ibimenyetso byagiye bitambuka, sinatinya kubikubwira. Rero inshuti yanjye, icyo usabwa nimba wakunze ibintu nk'ibi ngibi, ugiye kugenda muri comment wandikemo amena, kubera ko iyo amena iraba isobanuye iki? Iyo amena niyo kubw'uko wenda byaje kurangira Emile wacu aze kuba yakanguka, nubwo wese batabibonye neza, ariko bikaba nk'icyizere yuko yakangutse. Ugiye kujya muri comment wandikemo amena. Ku bantu batazi kwandika batashoboye cyangwa se ubona bibagoye, barashyiramo udutima, ariko mwibuka no gukanda ku buto ya subscribe, kubera ko uyu ni umuyoboro wanyu ucaho ibiganiro nk'ibi ngibi. Reka nkomeze mbifuriza kugubwa neza, ariko nako mbaha ikaze mu biganiro nk'ibi ngibi, ikaze ku muyoboro mugari wa Wikipedia Rwanda.